Data ngarutse imbere yawe. Urareba mwami warandinze urinda Genesis yose uturinda Rodiance. Data hari benshi bavuye muri ubu buzima ariko twe turacyahumeka ku mwuka w'abazima. Ndagushimira n'ukuri kutahemye kongera ububwa mu mutwe wanjye kugira ngo nzabone icyo kuvuga. Ndabizi Data hari abantu benshi bifuje kuba bavuga ububwa bwacu ariko birabananira birangira babaye imbwa. Nakwinjiza rero ngo ururu kubane nanjye muri no stage akoze amen. So anyway, mu minsi yashize meya w'umujyi wa Kigali yigeze kuza muri karitsiye y'iwacu, aza mu mudugudu iwacu ateranya inama akoresha inama. Ubwo abaturage umudugudu iwacu ni wo mudugudu ufite ibikorwa remezo bikeya muri Nyaruguru, teranya inama abaza abaturage, arabaza ati mubona ari iki twakora kugira ngo uyu mudugudu wanyu uhinduke nka Kigali. Turaje umwe arahaguruka atanga igitekerezo aravuga ati rero muyobozi imihanda yacu nta dodani bamo. Hashize umwanya mbona na papa akurikiyeho ngo rareba ngo uriya muhanda uri inyuma yo kwa Viatori dukunda gucishamo twahuye hari amuhanda dushyiriye Sofia byadushimije. Hari igihe inka zikunda kwiruka zikarenza umuvuduko. So anyway, hari abagabo bikundira icupa bakunda agatama ku buryo yakabuze nta n'ikindi mwavugana, abo ni bazima mu kuri kwabo. Hari n'abandi batanywa agasembuye nyine barokoye bakijijwe pe binywera imitobe gusa ku buryo aho kugira ngo anywe inzoga yakwemera akanywa n'icyo gikoma. Ariko ijambo ry'ubwenge, niba ufite umugabo unywa inzoga imitobe ntayirebere izuba wamuha agakoma ukabona aragotomeye, umwana wawe tangira ujye umwose arimwe irindi ubiyikire umutware w'urugo. So anyway, abantu bakunda abafite uburambe mu kazi, umuntu wakoze akazi akagira experience niwe abantu bakunda nyine ngo abafite uburambe mu kazi. Rero njya nibaza impamvu abasore iyo bagiye gushaka abagore bashaka abagore ngo badafite icyo bazi. Eho hari umudogiteri umwe wacu yakoze akuma gapima abantu nimba ari amasugi agakora ku buryo bakagukozaho waba uri isugi kagaceceka waba utariyo kagasona. Ubwo bazenguruka umurenge wose uwo bagakojejeho wese gasona, umuntu araza bagira inama yo kukajyana mu bamasera. Baragenda bakagejejeyo aho kugira ngo gaceceke cyangwa gasone bagakoza ku mumasera kakavuga ngo rega natwe turi abantu. Bahari ukuntu abanyamakuru bajya muri misiyo hanze, umunyamakuru bakamutuma muri misiyo hanze cyangwa nyine akaba yagize nk'ikindi kibazo gituma ataza mu kazi, ikiganiro kiwe bakareba undi muntu bagiha akaba ariwe asigara agikora. Twari turi kwibaza umunsi Rugaju na Rugangura babuze mu mupira bikaba ngombwa ko ari mwana afunze uza kubasigariraho. Nuko uza gatangira mbayikaze abateze amatwi Radio Rwanda. Nitwa Ismael Mwanafunzi, nigiye mugiye kubana muri iyi match. Ni match igiye guhuza ikipe ya Arsenal na Manchester City. Ni irushanwa rya UEFA Champions League rihuza amakipe yabaye ya mbere mu bihugu byayo. Nitwa Ismael Mwanafunzi, uyu ni umupira. Ikaze. Tayari umupira wamaze gutangira. Kubona Jorginho, Chengu wa mbere, Chengu wa kabiri, umwe babiri batatu,
bane batanu mu mateka ya ruhago nta mupira uryoshye nk'uyu wigeze ubaho. Noneho wahuye n'umunyamakuru nkanjye w'umuhanga agahukahuye n'umunyotsi. Jorginho bamuteretse hasi ntabwo byumvikana, arahagurutse ahisa amufata mu ijosi, bivuze ko habayeho kutumvikana ku mpande zombi. Byagenze bite ubundi kugira ngo ikiremwa muntu cyisange mu kutumvikana bigeza nga? Mu myaka 2000 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, umuprofeseri witwa Kepa Nyirudushya yavumbuye ko hatigeze habaho kutumvikana nk'uko bigeze ahangaha. Ndabona bahise babahakufura. Igiye guterwa na Jorginho n'ubundi. Ni kufura iteretse ahantu heza cyane muri metero nka 14 uvuye ku izamu. Bivuze ko nta kabuza iyi kufura igomba kujya mu rucundura uko byagenda kose. Arayiteye umupira ugiye hanze. Mbere y'izimira ry'inyamaswa za dinosaur ikiremwa muntu cyari gifite ubushobozi n'ubuhanga buhambaye ku buryo bibi icyo gihe nta muntu wari guhusha igitego nk'iki ngiki. Reka turore match irakomeje. Umupira ufitwe n'abasore ikipe ya Manchester City. Manchester City ufitwe na Kevin De Bruyne chomeka pass kwa Haaland subiza kwa Kevin De Bruyne, barazamutse bahererekanya ibyo twita contre-attaque mu ndimi z'amahanga. Ubu tuvugana bageze imbere y'izamu igitego. Nibyo wabyumvise neza, igitego kigiyemo. Kevin De Bruyne abaye agihereza pasi Haaland, umupira uvuyemo igitego. Amaso ya Haaland akibona baro ahita yohereza amakuru ku bwonko. Ubwonko bukibona aya makuru buhita buyohereza ku tunyangingo duhita tuvura umusemburo witwa epinephrine, ari nawe utumye ukuguru gushota umupira mu izamu. Nitwa Ismail Mwanafunzi, na dusoreje umupira w'uyu munsi.